turi mu bihe bigoye kandi binanije abagenzi bajya mu ijuru, aho usanga abatuye isi bahangayikishijwe n'ibigeragezo cyangwa ibibazo bitandukanye, harimo gupfusha, ubukene, inzara, amapfa, agahinda, imihangayiko y'uburyo butandukanye ndetse n'indwara z'ibyorezo zitandukanye, harimo kanseri ndetse n'icyorezo cya COVID-19 gihangayikishije abatuye isi. Nubwo bimeze bityo, umukristo akwiye guhagarara ashikamye akizera Imana kuko ariyo imuha kunesha byose kugira ngo ibyo bibazo byose abisohokemo neza, Imana itamubazaho icyaha. Imihangayiko cyangwa ibibazo by'abantu biba bitandukanye, ibyawe ntibyasa n'iby'undi. Mu rwandiko rwa Yakobo atwibutsa ko ibibazo cyangwa ibihe bikomeye ari kimwe mu bintu by'ingenzi bigufasha gukura mu mwuka. Yakobo igice cya mbere kuva ku murongo wa 2 kugeza ku wa 4. Kandi hari n'ingororano kuri buri wese wihanganira ibyo bihe bikomeye. Yakobo igice cya mbere kuva ku murongo wa 12 haranditse ngo hahirwa umuntu uhanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo, iryo Imana yasezeranyije abayikunda. Alarm TV Rwanda yagutegura ibintu 5 byakurinda kwivovotera Imana mu bigeragezo. Ndi Jado udahemuka, ikaze. Icyambere cyagufasha kutitotombera Imana mu gihe ugeze mu bigeragezo nuko udakwiriye kwitotombera Imana igihe ugeze mu bihe bikomeye. Mu gitabo cya Yakobo igice cya mbere kuva ku murongo wa 13 kugeza ku murongo wa 15 haranditse ngo umuntu niyoshywa gukora icyaha ye kuvuga ati Imana niyo inyohesha, kuko bidashoboka ko Imana yoshywa n'ibibi cyangwa ngo nayo igire abo ibyohesha. Ko Imana yoshywa n'ibibi cyangwa ngo nayo igire abo ibyohesha. Ijambo ry'Imana riri muri Yakobo igice cya mbere kuva ku murongo wa 16 kugeza ku murongo wa 18 rirakwibutsa ko Imana ari nziza ibihe byose ndetse no muri ibyo bihe bikomeye. Imana si ikibazo mu bibazo byawe. Imana niyo muremyi wawe, niyo yaguhaye ubuzima, iragukunda. Niyo mpamvu ibyo witotombera byose imbere y'Imana ari ikinyoma cyuzuye. Wikwishuka ngo utekereze kwitotombera Imana mu gihe uri kunyura muri ibyo bigeragezo. Impamvu zose utanga witotomba zigera ku Mana. Imana iragukunda cyane, rekeraho kuyitotombera. Imana irakubwira ngo hahirwa umuntu wihanganira imugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo, iry'Imana yasezeranyije abayikunda. Yakobo igice cya mbere kuva ku murongo wa 12. Ikindi kintu cya kabiri cyagufasha kutitotombera Imana mu gihe ugeze mu bigeragezo nuko kure kwibuka ineza y'Imana. Nugera mu bihe by'ibigeragezo ujye wibuka ko Imana igira neza. Wibuke ineza yakugiriye mu bihe byashize, bigutere kuyiringira. Wizera ko n'ibihe urimo bikomeye izabigukuramo. Ntugomba kwitotombera Imana igihe uri mu bigeragezo, kubera ko umwanzi we cyo ashaka nuko ugwa mu cyaha kikakugeza ku rupfu. Ubugingo bwacu buri mu biganza by'Imana nk'uko tubibona mu byakozwe n'intumwa igice cya 17 kuva ku murongo wa 28. Ese usobanukiwe neza ko kuba uriho uyu munsi ari ukubera ko Imana ishaka ko ubaho uhumeka, kuko yaguhaye umwuka wo guhumeka, ureba, wumva, useka, urira, byose ni ukubera Imana. Imana niyo yaguhaye imbaraga, iguha impano, iguha agakiza n'ibindi. Niba yaraguhaye impano y'ubuzima, rero wari ukwiye kwishimira ko ikikurinze kuruta ko wafata igihe ugitotombera uvuga ko Imana yagutereranye cyangwa uvuga ko itabaho. Imana ni nziza mu bihe byose, byaba ibikomeye n'ibyoroheje. Imana izahora ari nziza ibihe byose, ntihinduka, ntigira n'agacu ko guhinduka. Ikindi kintu cya gatatu cyagushoboza kutivovotera Imana mu gihe ugeze mu bigeragezo nuko ukwiye kwibuka ubuntu bw'Imana. Mbere yo kwitotombera Imana, banza wibuke ubuntu yakugiriye, ikaguha agakiza nta kiguzi. Ibyo wavuga byose hari icyo udakwiriye kwirengagiza, nuko Imana ari urukundo, igukunda urukundo rutagira akagero.
Nubwo wababazwa bikomeye, jya wibuka ko Imana yatanze umwana wayo ukababazwa ku bwawe. Ukwiye guhora wishimira ko Imana igukunda kandi ko ubugingo bwawe ari ikinege ku Mana. Ikindi kintu cya kane cyagufasha kutitotombera Imana mu gihe ugeze mu bigeragezo ni uko ukwiye kwibuka ko Imana igukunda. Iyo umukristo ageze mu bigeragezo cyangwa se mu bibazo, benshi babona ko Imana ibanga cyangwa se yabatereranye. Nyamara si uko bimeze. Imana iradukunda kandi ihora itwitaho buri munsi. Mu gihe ugeze muri ibyo bihe bitoroshye, wakwegera Imana ugasenga, ukayereka ibyo bikugoye, kuko ibigeragezo si bituma abantu bava ku Mana, ahubwo bituma begera Imana. Igitabo cya mbere cya Samweli igice cya mbere kitubwira inkuru z'umugore witwa Hana, ukuntu yari afite ikigeragezo cyo kutabyara, nuko akajya asenga Imana kugeza aho asenga Imana iminwa ye itanyeganyega, nuko Imana iza kumusubiza, imuha umwana w'umuhungu witwa Samweli. Ikindi cya gatanu cyagufasha kutitotombera Imana ugeze mu bigeragezo ni uko ukwiriye kwibuka ko Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo. Abakristo iyo bari mu bigeragezo, benshi baba bari mu ntege nkeya, ariko Imana ntago ijya yibagirwa imirimo myiza bakoze, bityo rero bigatuma Imana ibagirira neza, ikabakura muri ibyo bigeragezo barimo. Nshuti mukundwa, wowe udukurikiye, ibihe bikomeye n'ibiza, jya wibuka urukundo rw'Imana, wibuke neza yayo ndetse wibuke ubuntu bwayo. Ibyo bizakubera urwibutso ruzagufasha kwihanganira ibikugerageza ndetse n'ibihe bikomeye waba urimo. Iyi ni Alarm TV Rwanda. Niba utarakora subscribe kuri iyi channel ya Alarm TV Rwanda, wayikora kugira ngo ujye ubona n'ibindi biganiro byacu tukugezaho. Ngende Jado udahemuka. Yesu aguhe umugisha.